Ikigo Good Life Medicine cyakuzaniye imiti y'akataraboneka. Abagabo bikinisha, abagabo barangiza vuba, abagabo babura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, indwara zifata abadamu nk'ama infection, kubura amavangingo ndetse no kubura ubushake, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Good Life Medicine ikora mu mujyi wa Kigali muri Shike. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 078 69 79 277. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Good Life Medicine, abaganga babo bayikugezaho kubera ko bakora na DHL. Akarusho kubatuye muri Amerika, Canada ndetse no mu Burayi, wishyura ruko imiti yakugezeho. Mwita cyasina rya wa mwana ugomba kuvuka akazaza agatabara ubwoko bw'aba baturage b'abakene. Anko ahisa mwitaga ni Pat, umusore amaze gutaburuka aho bari baramutabye. अपन गुड्डू है गुड्डू Nje banyita Gudu. Anko wibeshe kuzina ryanje को समझाने का टाइम नहीं है ntabwo mfite umwanya ukuba nabigusobanurira cyangwa se ngo mbikumvishe. Nguru sasa akakanya agiye gutega mwarimu amatwi yumve ibyo agiye kumubwira. अरे दादाजी Sogokuru wawe वो एक महर्षि थे, yari Maharashiti, yari umuhanuzi उनकी भविष्यवाणी kandi ubuhanuzi bwose yahanuye Unka- ntabwo yigeze atanga ubuhanuzi bw'ikinyoma. मानना था कि एक Yahanuye yuko hari igihe kizagera hakavuka umwana w'umuhungu दिन एक ugomba kuzaza ari indwanyi ikomeye cyane और kandi iyo isa n'ibiri kugabanuka. Wumva amagambo sasa hano ngo abaturage abenshi bari bazi yuko umuntu uzatabara ubu bwoko ari umwana wabyawe n'uyu musaza muri kubona, ariko ngo siko byagenze. Byagenze gute? Wicara utuze. ये लड़ाई Uru rugamba, umva amagambo sasa umusaza yavuze ya nyuma. Uru rugamba, this battle, तब तक मत लड़ना, wa mwana wanje we ntukigere ururwana na rimwe, जब तक kubera ko indwanyi yacu izarurwana. हमारा युद्ध Indwanyi yacu ishoboye को में पड़ा iri munda ntabwo yari yavuka, n'uwo mwana ugiye kuvuka uri munda y'umugore wawe. Sasa Darapati yabwiye umwana we w'umuhungu ati wa mwana we ntukigere urwana runo rugamba, kubera ko umwana uzarurwana cyangwa se indwanyi zarurwana n'uyu mwana umugore wawe atwite. Mu yandi magambo, abaturage bari bazi yuko umwana wa Darapati ari uzatabara ubu bwoko, ariko ni umwuzukuru we, bivuze ko ari umwana uzabyarwa n'umwana ya Ikigo Good Life Medicine cyakuzaniye imiti y'akataraboneka. Abagabo bikinisha, abagabo barangiza vuba, abagabo babura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, indwara zifata abadamu nk'ama infection, kubura amavangingo ndetse no kubura ubushake, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Good Life Medicine ikora mu mujyi wa Kigali muri Shike. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 078 69 79 277. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Good Life Medicine, abaganga babo bayikugezaho kubera ko bakora na DHL. Akarusho kubatuye muri Amerika, Canada ndetse no mu Burayi, wishyura ruko imiti yakugezeho. avuga yuko ari gana Pat. Ibyo byose mwarabibonye, uburyo bano bagabo baje kumufata, ibyo byose mwarabibonye. कल से चालू है Hey! निकालना चाह Buryo umusore yatangiye imyitozo bazi ngo bari gutoza indwanyi yabo, ibyo byose mwarabibonye. से गुड्डू का चैप्टर खत्म और गणपत का चैप्टर शुरू गुड्डू तुम्हें बचाने आ गया है। Uburyo aba bari guserebura ngo indwanyi yabo yahageze, ibyo mwabibonye. Uburyo yiyunze nande na John, filime z'ubwenge पता है uko byagenze. सबसे बड़ी गलती थी, लेकिन गुड्डू अभी Bakubwiye yuko John yaje kubibaza sasa anko w'umusore impamvu Gudu akiri muzima. तूने मेरी बात नहीं मानी। Anje ndegereje mama wanje, एक दिन मैं उन्हें ढूंढूंगी। तुम्हारा mfite ibyiringiro yuko umunsi umwe nzamubona, बेटा तुम्हारे सामने खड़ा ariko wowe dore umwana wawe yarakwigaragaje, है नहीं? ndo wigeze umubwira yuko uri se. Ikigo Good Life Medicine cyakuzaniye imiti y'akataraboneka. Abagabo bikinisha, abagabo barangiza vuba, abagabo babura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, indwara zifata abadamu nk'ama infection, kubura amavangingo ndetse no kubura ubushake, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Good Life Medicine ikora mu mujyi wa Kigali muri Shike. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 078 69 79 277.
aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Good Life Medicine, abaganga babo bayikugezaho kubera ko bakora na DHL. Akarusho ku batuye muri Amerika, Canada ndetse no mu Burayi wishyura ari uko imiti yakugezeho. Vuga ngo nakinye neza kurushaho. एक फाइट में इतना कमा के दिया तुझे. Winjije amafaranga menshi mu murwano umwe. कॉन्फिडेंट मत हो. We utaza kwigirira icyizere kirenze. Uracyari munsi yanje. हाँ तो कल तक अपन फेवरेट बन के दिखाया. दलीनी के Zanjye bikunde ku munsi w'ejo ninjye ndwanyi ya mbere uzabona ukabona uyishimiye kurusha izindi zose. लॉसेस हुए हैं ना. We bamwe mu bakozi ba Delin boss mukuru bahombye. उसकी भरपाई करनी है. Tugomba gukora ibishoboka byose igihombo bagize tukakigaruza cyangwa se tukakorera amafaranga. Ikigo Good Life Medicine cyakuzaniye imiti y'akataraboneka, abagabo bikinisha, abagabo barangiza vuba, abagabo babura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, indwara zifata abadamu nk'ama infection, kubura amavangingo ndetse no kubura ubushake, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Good Life Medicine ikora mu mujyi wa Kigali muri Shike. Bahamagare cyangwa ubandikiye kuri 0786697277. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Good Life Medicine, abaganga babo bayikugezaho kubera ko bakora na DHL. Akarusho ku batuye muri Amerika, Canada ndetse no mu Burayi wishyura ari uko imiti yakugezeho.